Rusi ibice 2 umurongo wa 16, hari amagambo meza avuga gutya ngo Rusi aramusubiza ati: "Winyingingira kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa bahampambe. Nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije." Ni uwo murongo wonyine nshaka kubabwira, abakunzi banjye kandi ba Women Guides Ministry. Ni ijambo ryihuta kandi ryihutirwa. Uyu mwaka utararangira, senga Imana iguhe inshuti z'umugisha, iguhe inshuti naho yaba imwe ishobora kukubwira amagambo meza nk'aya ngaya, ikubwira ngo: "Winyingingira kunsiga." Tuzi ko aya magambo Rusi yayabwiye Nawomi nyirabukwe, ubwo nyirabukwe yari amaze kubura abana be bombi, abahungu be bose, ndetse abuze n'umugabo we, abakazana be Orupa.